Yes, reka nongere kukwifuriza kugubwa neza amahoro y'Imana nakomeze kubana nawe nshuti mukundwa ukomeza kubana natwe umunsi kuno mu makuru ndetse n'ibiganiro bya siporo tubategurana ndetse tukabagezaho umunsi kuwundi ni byinshi cyane turebera hamwe babiriho biravugwa hani wacu mupira w'u Rwanda twibanda muri equipe ya Rayon Sport tukaza kuba tubabwira ngo bimeze bite tukabahereza idonido cyangwa se ubwino buri makuru yose aba ari muri iyi equipe tuza tubabwira se ni iki kigezweho rero hari nyuma iyo umukino equipe Rayon Sport yarimaze gutsindwamo na Gasogi United bitego bibiri byose kuri kimwe umutoza Mohamed Wade yagize icyo atangaza ndetse yizeza abakunzi ba Rayon Sport kwegukana igikombe cya championa ibyo yatangaje tugiye kubirebera hamwe gatanu kuri gatanu ariko nanone kakoza nkuriza Charles umuyobozi w'ikipe ya Gasogi United yatangaje amagambo akomeye cyane reka bariyo duheraho ubundi tuze gusoreza ku magambo y'umutoza yaje gutangaza nyuma y'umukino namwe mu magambo twahisemo yavuze byinshi bigiye bitandukanye ariko twagerageje kureba nyine bimwe mu byingenzi cyangwa se nyine byatumye abantu benshi batekereza kuri speech z'uyu mutoza wa Rayon Sport Mohamed Wade gusa nanone nta bundi buryo bworoshye cyane bwo kubana natwe kuko nugukanda subscribe ikindi cyo gihe cyiza cyo kwikanda kuko twageze muri phase returu haba hari ingingo nyinshi ziremeye cyane tugomba kugenda tuganira gusa umbwire ko nahandi wajye uyakura nyine ubwo bwino cyangwa se amakuru uretse hano kuri YouTube channel ya Verite TV cyo usabwa nugukanda subscribe ubundi tugakomeza tukibanira umunsi kundi ubundi buryo bworoshye cyane yo kujoininga group yacu ya WhatsApp link muri description y'iyi nkuru uze kuyikanda ubundi winjire muri group ya WhatsApp cyangwa se kwandikire kuri ya nimero yacu ya WhatsApp ya 079 2785 rero muri uyu mukino wabaye kuri uyu wa gatanu umuyobozi wa Gasogi United KNC yavuze ko ashimira Rayon Sport ko yirwanyeho kuko ngo yagombaga gutsindwa ibitego bitanu igatahana igisebo gikomeye cyane mu magambo yagize ati icyo navuga Rayon Sport nyine igize amahirwe abakinnyi bacu bose ntabwo bara ati ntabwo barakabona ibyangombwa hari benshi pe ariko uyu munsi Rayon Sport ndayishimira yirwanyeho yakagombye kuba yatsinzwe ibitego bitanu ikishakisha nyine ikishakisha ikisobanukirwa rero hari nibitego banze hano ni gute kiriya gitego cya risere wakora ibintu nkabiriya ibi ndiho ndavuga namagambo yakankuza nkuriza Charles abacirwa rero kuri rutayizamu kabanda watsinze ibitego bya Gasogi United KNC yagize ati uriya mwana witwa Kabanda numurwa ati namurwanyeho mvuga ko ari we rutayizamu wa mbere mu Rwanda ariko adahabwa amahirwe dufata icyemezo cyo gusezerera Jume ko kugira ngo akine abajijwe icyo bahinduye kugira ngo batsindere Rayon Sport magambo yagize ati mbere na mbere nakubwira abakinnyi nyine mbere na mbere nakubwira abakinnyi ko izina ridakina ati mbere na mbere nakubwira abakinnyi ko izina ridakina mwabonye abakinnyi bitwaga ba nyine bitwaga ko bafite amazina twasezereye muri ekipe hariho abakinnyi bane bo muri ekipe y'abato muri ekipe ya Gasogi United ntabwo ari ahantu ho kuza ngo abantu ba nyine bagonere naho kuza bagakora ngo muri Gasogi United ntabwo araho kuza nyine ngo abantu bagonere ngo naho kuza bagakora Kenis yavuze ko kandi Rayon Sport yagize amahirwe kuko umupira yagombaga kuwanga burundu Gasogi United yahise ifata umwanya wa 7 n'amanota 21 mu gihe gikundiro yagumye ku mwanya wa 7 n'amanota 27 muri championa y'u Rwanda ni gutyo bimeze mu gihe umunsi wa 16 wa championa y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda utararangira cyangwa se nyine utararangizwa gukinwa makipe nka za Musanze Police nayo nyine araho hafa aho ngaho yes reka dukomereze ku magambo y'umutoza Mohamed Wade mu gifaransa cyinshi hari nyuma yo gutsindwa na Gasogi ibitego bibiri kuri kimwe mu mukino w'umunsi wa 16 wa championa 2023-2024 warayubereye kuri Kigali Pere uyu mutoza rero yavuze ko amazi igihe akora ngo mu buryo bugoye ngaho nta wundi mutoza afite umufasha ngariko kuba yaragizwe umutoza mukuru ngo akaba agiye gushaka umwungiriza akaza bagafatanya reka nkubwiye ko yongeye no kwitsa no kubakinyi babagande bataraza Ogera Tamari ndetse na Bare aho yagize ati ntabwo ibihe ntoza mu byoroshye abakinyi ku munota wa nyuma baragenda ngo bagiye mu kiruhuko
ikiruhuko cya Noheli ni iki, bafite amasezerano bagomba kuyubaha. Ibi yabitangaje mu gihe mu minsi yasize yaravuze ati nta mukinnyi w'izina rikomeye muri Rayon Sports dufite, nta mukinnyi tugenderaho, nta mukinnyi turerayingaho cyangwa se turaningaho mu tube twavuga ngo uyarakomeye. Ngatiwe icyarebaho ngo ni ugukoresha abo afite, ngo nge ndeba kubakinnyi mfite ngakoresha abo mfite. Ayo ni amagambo yatangaje mbere yo gukina na Gasogi. Kuri iyi nshuro yahinduye imvugo, murumva amagambo yatangaje. Nanone kandi yagize ngutya agaruka kuba niba abona mu gihe APR Football Club yatsinda umukino wayo umunsi wa 16 wa shampiyona ikabarusha amanota 9, ngo igikombe kitaba ngo kigiye, yavuze ko atari byo koko ngo amanota 9 ngo ari amanota make kuyakuramo ngo byashoboka cyane. Magamba yagize ati amanota 9 ni mikino 3. Amanota 9 ni mikino 3 nibyo cyangwa sibyo? Kubera iki amanota 9 ni mikino 3 kandi hasigaye imikino 14? Nyuma yo gukina umunsi wa 16 wa shampiyona, Rayon Sports iracyari ku mwanya wa 4, nayo babyifite ifite amanota 27. Musanze ni hagatatu mu gihe itarakina umukino wayo ifite 29. Polisi ya kabiri ifite 31 igihe itarakina umukino wayo w'umunsi wa 16, mu gihe APR ari ya mbere na 33. Aya makipe yose ayiri imbere ntabwo arakina umunsi wa 16 nk'uko nabikubwiye rwose. Muri Rayon Sports warasumbirijwe cyane, ibintu ntabwo byiyoroheje muri iyi ekipe. Kuri uyu munsi wo kwa gatatu nawe babwiye hateganyijwe ngo inama iribuze gufatirwa mu mwanzuro nimba Mohamed Wade aribuze gusezererwa cyangwa se aribuze gushakirwa umwungirizwa nk'uko byavuzwe, akagumana iyi ekipe ayitoza nk'umutoza mukuru. Ni byinshi byakomeje kugenda byibazwa. Abafana barakaye cyane ati nta mutoza dufite, ati Mohamed Wade ntari ku rwego rwo gutoza Rayon Sports, ati ntitumushaka. Ni byinshi n'amajwi yakomeje kugenda azamuka yabareyo hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, gusa ubuyobozi byanze bikunze bugomba kugira icyo bubikoraho kugira ngo baharanire ibyishimo by'abakunzi ba Rayon. Rayon Sports mu bihe bitoroshye aho iri gutozwa n'umutoza umwe, umutoza w'abazamu bamukuye muri Rayon Sports Women Football Club, niwe uri gukocinga abazamu. Abazamu ni babiri bonyine, ni uyu muzamu Kadimendi yayi ndetse na Boneri wafashe ku munsi w'ejo. Bya Rayon Sports akunzi ba Rayon Sports barakaye, bariho baratunga agatoki wa Yezu Jean Fidel, ngati rwose wanze kuzana umutoza none udukuye ku gikombe hakiri kare gusa twe. Reka dukomeze tubihanga amaso, turaza kugenda tubabwira izindi updates ziri muri iyi ekipe ya Rayon Sports, buruko hagezemo inkuru nshyashya nge mbaye mbashimiye, mukomeze mugira ibihe byiza.